Niba ari umusaraba akaba ari n'umuntu ni hari. Hariya. Eh? Ahubwo ikintangaje ni uriya mukobwa, ndamuzi. Uramuzi? Uramuzi? Sipotende utangiye kurira mwana, ibyo ntabwo ari ese kundi bahagaze kuriya. Simbizi nanjye kuko Ese yewe ko atavuga se, ko atavuga nka data, ko atavuga we, ese uri kurira uri n'iki? Eh? Ahantu nahageze gute? Yamaye nka rero ati Uyu buretse kunyegera, ahantu nahageze gute? Witwa nde? Umeze ute? Meze neza. Umeze neza? Ntabwo ari neza cyane, ariko meze neza. Bakongereje? Meze neza. Ndagira ngo wenda tudatinze, inkuru waduhamagariye uyidusangize vuba ko nayo mfite urundi rugendo ndi kujyamo, tubwire noneho unayitwereke kugira ngo nkomeze urugendo. Okay, nyine nkuko nabikubwiye, ni umutipe twakundanaga n'umutipe, nyuma aza gukundana ngo n'undi mukobwa, bya bindi by'abahungu. Twari dufitanye no kuba twakora ubukwe. None se wagira ngo twe tugufashe iki kugira Yewe, nagiye kwa muganga kuko yarapfuye ejo bundi, njya Umutipe yarapfuye? Yes, yarapfuye, kuko n'ubundi ngiye kukwereka ahantu twamushinguye. Noneho mpamagaye muganga, umuntu w'umuganga arambwira ati, ndabimusobanurira, kuko yabanje kubyimba umuntu arabyimba. Kubyimba? Yes, yapfuye yabyimbye. Arangije arambwira ati rero baramuroze, ati kandi umuntu wamuroze ni umuntu nawe basaga nkaho bakundana, ariko ntabwo amukundaga. Mbwa se kugira ngo bimenye koko nakoraho gute? Mbwa rero genda ku gituro cye urahasanga, ngiye kugukorera kugira ngo mbikwereke, urahasanga uwo mukobwa. Ku gituro cye hari umuntu, hari uwo mukobwa? Ahubwo we jya imbere, ni wowe uhazi, utwereke turebe tudasanga yanahavuye. Ndetse uwo mukobwa ari kuhakora iki? Ntabwo nyine mbizi. Urumva muganga nanjye yambwiye ati kugira ngo mbikwereke ko ari umuntu wamuroze, genda, nta n'iminsi 3 ishize tumushinguye, genda urahamusanga ku gituro. Ubu niyo mpamvu Si ibyo bintu bibaho? Ndetse bahamuzirikiye, urumva bishoboka ko wasanga Ntabwo mbizi uko. Ubu ugiye kudusangiza inkuru idashoboka. Ubwo uwo muntu yaba akiri aho ngaho koko? Uwo muganga ndamwizeye. Nese yaba yagiye kumwibuka se, bimeze bite? Nanjye ubwanjye simbizi, kuko njye namubwiye ikibazo arambwira ngo genda ku gituro. Ok, jya imbere wowe utwereka aho ariwe, ntabwo hasi yemwe babite. None se ngo aracyari aho ngaho? Kuko njye Ngo yapfuye. yanambwiye Ese niwe wamwishe? Nyine kuko njye namubwiye, namubwiye se umuntu wamuroze wamunyereka, wanyereka ifoto? Arambwira ati igituro ahantu kiri genda urahamusanga. Arambwira ati we nimba ushaka kugira ngo anahave. Ese we ko niba ari umusaraba akaba ari n'umuntu ni hari? Hariya. Eh? Ahubwo ikintangaje ni uriya mukobwa, ndamuzi. Uramuzi? Uramuzi? Sipotende utangiye kurira mwana, ibyo ntabwo ari ese kundi bahagaze kuriya. Simbizi nanjye kuko Ese njye ko adashobora no kuhaba. Turakora iki se buriya? Nyine njyewe impamvu naguhamagaye ni ukugira ngo Ababyeyi se urabazi bahagaze hariya? Bariya ababyeyi bari baturanye n'umusheri wanjye. Bari baturanye. Reka nibarize bano babyeyi gatoya, sibyo? Menye ibyo ari byo, n'ubundi mfate inkuru yuzuye. Jyewe muri aho. Yego. Amahoro? Yego. Amakuru muhagaze hano se? Tubonye muri hano tuza kureba ibyabaye. Mwari muje kureba ibyabaye? Eh. Eh, none se mubonye habaye kimwe kuko muri kureba? Tubonye muhari, tubona n'uriya mukobwa uhagaze hariya, ariko ntitwamenye ibyanyu. Natwe twari tuje kureba. Arasi ko ndeba hari umusaraba ameze nk'ashyinguye umuntu, hakaba hari n'uriya mukobwa uhagaze, murabona bimeze bite? Natwe byadutangaje, tuzi ko uriya muntu Ngo hashize iminsi 3 mumushyinguye uriya muntu. Eh, ariko ibyabaye turi kubona byaducanze. Yesu we! Mama, nawe tubwire, musanze uriya muntu uhagaze hariya kuriya? Dusanze uriya muntu ahagaze hariya, ariko kubera ko uriya mubyeyi twari tumaze iminsi 3 tumushinguye, twibajije ukuntu uriya muntu nawe yahageze kugira ngo ahagarare. Tubonye namwe muhageze, turavuga tuti natwe reka tuze kureba tumenye ukuntu uriya muntu yahageze. Bavuze uriya yambwiye ko ari umusheri we bahashyinguye. Eh, ni umusheri we, ariko uriya mukobwa ntabwo karitsiye. Amaze umwanya ungana utahagaze hariya se? Amaze igihe kingana gute? Uriya mukobwa ubwo tubimenye, twabimenye mu gihe yaharaye. Tugira ngo wenda aragenda, sinzi ibyo ari kureba. Bukeye mu gitondo tugarutse, Ubona aracyari hariya kuri dusanga aracyari hariya kuriya. None se wowe urabona uriya muntu ni ubuzima cyangwa bamurogeye hari? Ntabwo mbizi nimba ari ukumuroga, nimba ari ubuzima, simbizi. Natwe ubwo tubonye muhageze tuba tuti natwe reka tuze turebe. Mwigeze mumwegera se ngo mumuvugishe, mwumve ko hari ikintu avuga? Ntabwo twamwegeye. Mwagize ubwoba? Natwe twamutinye. Mwagize ubwoba. Okay, reka negere hariya ndebe nanjye niba biri bunkundire. Umva sister, tugende dusangize, twereke abantu ukuntu bimeze, niba ari butuvugishe twe twaba tuvugisha ko wumva hamaze iminsi ingahe akabyara mwe. Iki ni ikibazo. Mwese we ngo umusheri wawe ndetse uriya muntu uhagaze hariya ngo Uriya musore ndamuzi, twigeze no gukundana. Mwigeze gukunda nawe? No mu baby. Yigeze gukundana n'uwo musore? Yari inshuti ya none. Imbere rero muvugishe twumve ibyo ari byo. Maye nka data. Urabona namuvugisha iki koko? Uku nguku ni no gushinyagura, sinzi. Genda ushinyagura irindi. Sinzi njyewe. Yewe. Nadine, Nadine. Use yewe yewe yewe, ibi ko atavuga se, ko atavuga? Maye nka data, ko atavuga we? Ese uri kurira urazwa n'iki, eh? Sinzi pe. Mbese yewe reka nkubwire, ndimo ndihuta. Umuntu wakubwiye ko ari ahangaha muhamagara igihe mwivugishirize, mubaze icyatumye uyu muntu ahagarara ahangaha. Telefone nanayisize hano hirya mu gisakoshi. Vugisha umuntu watumye ahagarara ahangaha bigenda gutya, muvugishe mubaze. Ese uyu mukobwa ko ndeba, reba arimo aratitira, imbeho yamwiciye ahangaha, ngo hamaze ngo yarahaje nimugoroba ko mwakabyamo, ibi ni wowe wabimuteye? Njye nashakaga kureba koko nimba ari byo, nimba baramuroze, kuko nimba mwavuga umutipe twari tumaze icyumweru turi kumwe agataha None se ukibona- agapfa abyimbye, ni ibintu bitumvikana. Ukibona ko ari uyu nguyu wowe wese Njyewe simbizi. Allo? Niwe. Muga. Kiko utakumva. Mwiriwe neza. Uraho, uraho, uraho. Nari nageze hahandi. Kiko gukoma. None mbigenze Ari kuvuga ururimi n'ututu ngo kiye kupa kupa inka rero. Kiko utakumva. Nkora iki? Uri kurira. Arahari wa muntu wawe? Arahari, namubonye. Wamubonye ute? Fata aka karyo nakuhaye. Reka mubaze uwo mugabo. Reka nze. Mwese Mugan yitabaje umunyamakuru, ugiye nitwa Kireso, yanyitabaje turazana, dusanze umukobwa ahari uko abinsobanura, nimba ariko we simbizi, ngo niwe wamubwiye ngo aze arebe ahangaha. Jewe namubwiye kubera kutagira icyizere, namubwiye agende abanze arabona uwo muntu wiwe, aramusanga aho uwo muntu wiwe yaguye, aho bamukinguye. Niko nabikoze. Niba ahari afate ibyo namuhaye amukubite gatatu jego. Amukubite gatatu? Hari ikintu. Jego, ibyo namuhaye arabifite kenze, niba yabitaye nanjye namumanika. Nka tata, ibi bintu se nibyo twari turi kumwe? Ufite ibi bintu we mwese mugabo araza kuba muzima, amererwe neza. Jego, amukubite gatatu avuge ngo ngaho haguruka jego. Jego, ndakibazo birakemuka jego ibindi. Arahagaze, yabaye nk'ipironi ahangaha, ntabwo anyeganyega, naye mukozeho biranga, ubu arahita aba muzima. Jego, nabikore uko namutegetse, muraca ncenda muntu tumbatsibuka mbubwishi mukore ibyo namubwiye, amukubite gatatu ibyo namuhaye jego. Ese izi mbaraga zawe zikora gute muga? Umuntu uvura umuntu adahari, akaba wakorera ibintu ntuhari, n'uyu muntu yahaje hari wenyine, eh? Tukorera kusi yose, ntabwo ari ngombwa ko naba mpari, kuko niba ari abiburayi, abo muri Amerika, abo Australia, hose turabakorera. Ntabwo ari ngombwa ngo babe bahari, imbaraga zacu zikorera kusi yose jego. Uyu muntu yasabwe iki kugira ngo se umufashe gutya, umuvure udahari? Jewe Cyangwa icyangombwa nuko imbaraga zacu zireba ibintu, twarebye amazina y'uwo yaduhaye wagize ikibazo, aratubwira umuntu wanje ndakundanaga nawe yarapfuye, mubaza amafoto yiwe, arayamba n'amazina yiwe. Ubundi ndamubwira genda umuntu wawe uwabikoze uramusanga kumva uyu muntu wiwawe yego. Ah, muga, wenda ndacyakubaza. Yego. Nk'umuntu. Utari hafi ahangaha, mufasha gute? Kumufasha ndakibazo, wapfa kumbwira kibazo kampani ni amazina y'ibyo ashaka cyangwa amafoto y'ibyo ashaka, kugira ibyo ari byo byose apfa kumbwira ikibazo afite, turakimukemurira. Yego, ntabwo ari ngombwa ko twaba tuhari, yego. Ha? Noneho ubwo birashoboka ko inimero yawe tuza kuyimwakara, tukayishyira ku kiganiro, ufite ikibazo ukazamufasha? Yego, ndakibazo. Okay, urakoze cyane. Reka nkurikirane ibintu, ndebe nimba ibyo umubwiye ngo ari buze ari bubikore, uyu muntu agakira, nanjye ngire ibyo mwibariza. Yego, murakoze cyane, ndakibazo, murakoze. Sawa sawa. Bo, byakubwiye ngo ugiye kubigenza ute? Bwongeye kumukozaho gatatu. Nka data jya imbere da, mwikorezeho ntakwegera. Umva, nanamureka akagumya agahagarara. Ese ubwo wose ubugome Yesu gahore. Bite? Bite bite? Urinde, urinde, ndi hehe? Uri hano. Hehe? Umbaze batse nkakwibariza. Bite? Oya, ndi hehe ariko? Bite? Ahantu ntabwo mpazi. Eh? Ahantu ni hehe? Se wadusuhuje? Oya. Eh? Ahantu nahageze gute? Yamaye nka rero wadusuhuje. Oya, buretse kunyegera, ahantu nahageze gute? Witwa nde? Ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi? Witwa nde? Uriya muntu uramuzi se, ko niba ibimwaro bikwishe se? Iki? Ko ngwiki? Ko mbona yari ari ku gituro cy'umugabo wanjye, bimeze bite? Nyuma yo kumwica ushaka no kuza kumushinyagurira, agahinda waduteje na n'ubu ngubu uracyashaka kugira ngo ugumye ukaduteze. Nawe witeze amahane, ibyo nyine byarangiye. Witeze amahane. None se nta muzi? Eh? None se basi bageze hano? None se umuntu uranga uramuzi? Shyirwe hano. Ni umugabo wanjye. N'umugabo wawe? None akavuga ngo ni umugabo we. Eh? Wari waje kumwibuka. Wahageze ute ubundi kwanza hano? Ntabwo mbizi. Eh? Ntabyo nzi. Ntabyo uzi? Tekereza umubwire ugifite ubwenge nyine, ukuntu wumvise waba wageze ahangaha ugifite ubwenge, wari uri hehe ubundi? Eh? Ntabwo uzi uko wahageze? Ntabwo mbizi. Ubu ndashaka kubaza, wageze hano gute? Nanjye numvise ijwi rimpamagara. Ijwi ryanditse? Ijwi ry'uwahoze ari umugabo wanjye. Kandi yarapfuye? Ya, numvise rimpamagara, njye sinzi uko nisanze hano. Mbese iby'urupfu rwe urabizi? Ntabwo mbizi. Ntabyo uzi? Ntabyo nzi. Okay. Njyewe inkuru yanjye ni uku nguku nanyisoreje, ndabona ntazi ibyo ari byo, ariko ibintu bitangaje mbonye aha ngaha ntibinkurikirane ahubwo. Ciao ciao, cameraman, twigendere. Ibyabo basigare bari mu byabo. Twigendere kabisa.